mwaka niba kadacuritse nako umwana wa sister witwa Keisha uwo mwana nzamubereka turasa nagasana mama we asa nkanjye ikindi sabune noga nakaga nakandare dore ngiyo ni tembo sabune isanzwe buri muntu wese yabona none rero ku mavuta nisiga aya mavuta ariko iyo ntayo mfite aya niyo nisiga iyi ni glycerine yayo muraho neza mumeze mutenge wendaho nubwo gripe n'inkorora bimeze nabi ariko kicega kibiragenda bishira ndifubitse kandi hari izuba shaha ariko ngende umva nyine nkonje muri make gripe ntago imbaniye mereye nabi ariko ndizera biri bushire hari abantu bambaje amavuta nisiga isabune noga ibintu byinshi nonongere nifuje kubereka ibyo bintu byose nkoresha nibintu akenshi nkoresha kurusha iyindi minsi muri make ibintu nkoresha mu buzima bwanjye bwa buri munsi njyewe nifuje kongeramo n'utundi tuntu dukeya mbereke mbega utuntu ngendana n'utwo wenda ntagendana ariko igitsina gore gikunze kuba gifite rero nabonye utuntu twinshi hano mbere na mbere ikintu ntajya mbura ubwo ahantu hari hose n'abandi n'agenda cyangwa satari n'agenda ubwo yaba ari ikayi simbiza ariko ngomba kuba mfite ikintu cyo kwandikamo na bike njyewe nizera ko iyo umuntu ashyize ikintu ku mutima akanacyandika byanga byakunda birakunda kuko na nyagasani aba yabigiyemo ibyo ni ibintu rero umurana mu buzima bwanjye bwa buri munsi noneho mu cyumba ndaramo zirimo ari nyinshi kandi nk'iyi ngiyi nyandikamo ibijyanye na channel n'ibiki mfite ibirimo gahunda zanjye zitandukanye na channel iyo nandikamo ndi bujye guhaha iyo nandikamo iby'umwana mukuru akeneye iyo nandikamo iby'impanga zikeneye iyo nandikamo ibyo mutabazi akeneye nanjye ubwanjye iyo yangira mutabazi nima ubwo ibya mbere byarangiye na agenda na bike pe nyuma ya agenda na bike haza fone na charger fone na charger mbega ndabihorana nabyo ntago nkunze kugendana ishakoshi cyane ariko nubwo naba nayo mfite ibi bintu ntago nyambisiga ubwo bimaze kuba ibintu bine mana we ubu rero hari ikintu kiyongereyemo cyane amarinete ndwara amaso rinete nambara ntabwo ari iz'imirimbo ndwara amaso mva nagiye kuzambara nsigaye ndwara umutwe merewe nabi nizo zirimo hano hakaza sorry gato hakaza aka kantu hano nta mafaranga arimo ndakennye pe hibereyemo ibi bintu irangamuntu karita ya banke ikarita yanjye yo kwivuza mba mfite amakarita wagira ngo ndayacuruze
n'ayandi makarita y'abana. Yego bana. Mhm. Hano harimo n'ikarita y'umwana mukuru ya Kami, aka gafoto aka. Kano gafoto aka niba kadacuritse. Naka umwana wa sister witwa Keisha. Uwo mwana nzamubereka turasa. Nagasa na mama we asa nkanjye. Harimo n'igiceri cya Senkana. Ndaje mbaremere. Ndabisubizamo nyuma. Akaza rero kano kantu. Aka gakadi ubu gafite umwaka n'amezi. Sindi bubereke cyane ibintu birimo, ariko aka gakadi gafite ikintu gikomeye gasobanuye kuri njye. Ni agakadi Mutabazi yampaye tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ushize. Karimo amagambo meza meza cyane. Ibaze ko ngahorana ahantu mbika bino bintu nako kaba gahari gafunguye gutya, ku buryo njya kwisiga nkakareba ahita numva ibyishimo birazamutse. Mbakopeze umuntu turi kumwe ari kumbwira ngo nimubwiye ngo nawe azayibwire sheriwe ndaza kugukopeza. Hakaza aya mavuta ariko do harimo duke. Aya mavuta niyo nisiga mu ntoki rimwe na rimwe. Simba beshyo ngo ni buri munsi, ni rimwe na rimwe. None kambabwira ibintu nize vuba. Mfite inda y'amezi 5. Iminwa yanjye yaracikaga pe, igacika ariko igashira. Umva mana yanjye, ukabona yabaye ukundi kuntu ukajya ntabwo ari iminwa y'umuntu. Nisigaga tutuntu twombi, utu tubiri nitwo twamfashije kugeza n'ubu nyine. Rimwe na rimwe nk'ubu none narwaye gripe ndi kudukoresha cyane, ariko natwo ndukoresha rimwe na rimwe. Ntabwo ari ibintu menyereye cyane. Tukaza hano kano ga parfum ndukuntu gahumura. Ubundi nakoreshaga Sauvage, ariko iyo ibintu bitameze neza ni ingi nkoresha. Amavuta yo mu mutwe nababwiye ko nabyo nize kubiva ko nabyize vuba. Ni nk'ameza ngahashize cyangwa se umwaka nize kwisiga amavuta mu mutwe kubera imvuvu. Umuntu unkorera imisatsi yandagiye aya mavuta. Aya mavuta niyo nsiga mu musatsi mu by'ukuri mba numva ari sawa, ariko simbize n'imbe imvuvu zizakira. Hakaza n'aya ngaya nayo yasiga mu mutwe abameze nk'ubuto, ndoze ko ari ubuto. Ikindi kintu nkunda mu buzima bwanjye ntajya mbura ni isaha. Umva isaha yaba iguri cya 5 cy'amanyarwanda cyangwa 500 ngiye isaha ndayambara. Nkunda isaha bya bindi by'insazi. Hagakurikiraho za body spray, ariko sinjya mvuga ngo ngura iyi ngiyi. Ngura nyinshi zitandukanye nkazivanga. Harimo kano, hari n'utundi utungutu naka, zose ndazivanga ukayoberwa uburyo ndi guhumura. Ni deodorant nayo ndayikoresha. Noneho rero ku mavuta nisiga aya mavuta, ariko iyo ntayo mfite aya niyo nisiga. Iyi ni glycerine yayo. Iyo ntayo mfite nisiga aya. Urumva mfite akavuye mu kwisiga rwose. Ngewe ibyo mbonye hafi nibyo nisiga. Ikindi ni kano kantu bakamaye igihe najyaga gukoresha facial ngo
gakuraho imyanda yo ku ruhu. Hakaza kano gapudre gatuma ngo uruhu rutazana iminkanyari. Nabwo hari ahantu nyine nakoreshereje fesho niho bakamaye. Gatuma uruhu rutazana iminkanyari nyine gatuma uruhu rumera neza ariko nukangana. Nago bagahenda. Pe nubwo nakari gato. Hakazi no flash. Iyi flash rero ibaho Qur'ani gusa. Kuko abana banjye iyo baryamye niyo bumva, nanjye kandi iyo nshaka kuryama neza niyo nshyiraho nkayumva. Ubwo nayo rero mu bintu murana, kuko hari n'igengera ahantu nkumva nshaka kumva Qur'ani kugira ngo nuze muri njyewe, akaba ariyo nkoresha. Ikindi navuze hari na ekuteri terengeze. Hari igihe mba mbona nyeneye kugenda n'amaguru umwanya muremure kandi iyo nambaye ekuteri biramfasha. Rero do ni ekuteri zisanzwe nizo nkoresha. Ikindi sabune noga ni akaga ni akandari dore ngiyo ni tembo. Isabune isanzwe buri muntu wese yabona, iboneka ahantu hose kabisa. Abakunzi baba bari guhamagara. Ikindi ndi umuntu ukunda amazi yo kunywa. Akenshi niyo naba ndi mu rugo njyewe nkoresha. Kuba ku muhanda si ikintu, nkoresha bino bicupa. Hari iki, hari n'ibindi. Yego, nkunda amazi pe bya hatari. Ikindi ni aka kantu. Hano harimo amabiju. Hano harimo amabiju. Kandebe ko. Yaryari wapi ari kumbaza ngo amahere nanjye narayabonye. Hari umuturage wankuyemo amahere na mama wanjye yari yaranyambitse ya zahabu, ntago ndayabona. Hano harimo shenete naguriwe na Mutabazi iri no mu izina rye. Nari shamba ndashaka kumusubizamo vuba nkajya mwambara. Hari n'akandi gako kanoza ku kaboko kanditseho iyi M ivuga Mutabazi, umutima tariki 12 z'ukwa kabiri, N ikavuga Nyeri. Iyi tariki umva niyo twafatiyeho gahunda tuva mu busore no mu bukumi. Turavuga tuti tugomba kubana. Harimo n'uduherere natwe umukobwa wanjye Kami twagiye tuvunika. Hey Kami vuba mba ndadutaye. Harimo uduherena twagiye tuvunika nshaka kuzashyira abantu bo muri bijuteri bakankoreramo ibindi bintu. Mfato nta bintu birenze nuko biba bimeze. Ubwo simberetse. Ikindi rero ibintu byancanze mwabantu umuntu kugenda ni sakoshi kwiyumva ngo nabyutse ndambaye ngo mfashe sakoshi hafi ya buri munsi. Mana yanjye umva ni gake nkunze kuyifata iyo ngiye gukina ngashyiramo nk'imyenda cyangwa wenda iyo ndi bujyane nk'abana kwa muganga kubakingiza kubera ko mba ndi butware ibyangombwa cyangwa nyine ufite abana ntabwo ubura kutagendana ikintu. Ariko ubundi ntabwo ari ibintu byanjye cyane. Ariko ubu ngubu ndashaka kwiga kuba nk'umukobwa mwabanwe mubimfashemo. Ndashaka kuzagura amasakoshi, inkweto ndende, narwo nzi no kugendera mu nkweto ndende. Nzabereka. Ndashaka kugura inkweto ndende nkajya nambara nyine nk'agakobwa nk'akamama.
abantu rero bambajije amavuta nisiga ndizera mbasubije nubwo hari ibindi nagiye mbashyiriramo ariko ababimbajije ndibaza musubijwe gusa nibibujije ko wanambaza n'ibindi gusa nyiri umwana ibi byose ntago ari byo nakoreshaga nubwo nakoreshaga amavuta abandi bana wenda bisigaga nkazani moviti cyangwa n'ibindi njyewe nisigaga ubuto uzibatekesha nibwo nisigaga kuko ntawe nari mfite inyitaho ngo amenye ko nari nta mavuta afite nisigaga ubuto kandi nasaga neza rero ubu ngubu nyagasani yashyizemo baraka mbasha kwigurira amavuta yego aya sha nanjye ntabwo nisigaga ubuto mbikunze ntawe nabwira ngo abwisige byaterwa udafite ubushobozi kugira ngo ugire umwere ubuto wabwisiga kuko mu kanya gato w'umwuka wabwo ubushize so mwakoze kunkurikira Imana ibamere umugisha ndabakunda cyane